umuntu yakuze mu mwuka azahanga amaso amaso yazayerekereza ku mwana azareba imana ntazareba ibibazo hayanyuramo oya iyo umuntu yakuze mu mwuka aba mu buzima butari ubwo kurindagira ubukene dufite bwa mbere nuko tudafite Yesu mu mutima iyo ufite ibindi bintu byose iyo ufite ibyo wita ko wakize iyo ufite ibyo wita ko ari amafaranga ari ubuzima bwiza ukuye mu Imana icy'ingenzi iyo abantu bakwitegereje bazababona ntacu ufite igihe cyose tutazamenya agaciro ko kumenya Imana nta nicyo bizatumarira ni ibibazo ufite uyu munsi ubuhamya bwawe bw'ejo ni ibibazo urimo uyu munsi amen umugisha urimo uyu munsi ushobora kuba ari ubuhamya bw'ejo intambara wawunyuramo uyu munsi bishobora kuba ari ifumbire mvaruganda cyangwa imborera y'ibintu by'ejo Petero wa mbere igice cya kabiri umurongo wa kabiri Bibiliya iravuze ngo mumere nk'impinja zivuse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye virigire kugira ngo abakuze abageze ku gakiza amen Yesu ashimwe haleluya turashima Imana ituhaye umunsi mwiza wo kuba imbere yayo mu mugisha udasanzwe kubona amateraniro nubwo tubifata nk'ibisanzwe ariko akenshi ni umugisha ukomeye ntekereza kuruta iyindi migisha yose dushobora kuba dutekereza turashima rero Imana ituhaye uyu mwanya kugira ngo tube mu nzu yayo amen ikindi magnifique nta giturire namuhaye ntaco naje nje gutarama ariko arambwira ngo tuganire ijambo ry'Imana iminota mike ariko nta ruswa nayo namuhaye ntayo ayo rwose ntayihari rero nabyo ndabishimira Imana ko Imana impaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana Imana ishimwe cyane. Haleluya. Turashima nanone Imana ku bwanyu. Ikirere cyabanje kusa naho kihindurije imvura iragwa. Abantu wena ntibakagombye kuba bangana gutya ariko kuba mufite niyo nyota yo kuza guterana. Nabyo ni umugisha tubishimiye Imana. Amen. Haleluya. Turashima Imana ku bashitsi. Bamwe benshi bose turaziranye ngira ngo naho twabanye aho twabanje kuba tutaraza hano turashima Imana ko mwadutekereje muza muri aka karere Imana ibahe umugisha amen ndifuza rero kongera vuba kugira ngo noneho tuze guha abashitsi umwanya njye ndi umusangwa hano igihe cyose amasaha yose naba mpari ariko kuba dufite umugisha w'abashitsi ndaza gukoresha iminota mikeya kugira ngo tuze kubakira duhe Imana icyubahiro haleluya hari gitondo cy'ubugingo Icho gitondo kizaba gihebuje Kizaba mowe igitaramo Kizatarama munabera bose Hari gitondo cy'ubugingo Icho gitondo kizaba gihebuje Kizabamo igitaramo Kizatarama munabera bose Tuzamura ibiganza Haleluya
dufite amatsiko n'ubwuzu bwo kuzaba muri ico gitaramwe zabona Yesu bwa mbere intwari zanesheje isi abo bose barinze kwizera kwabo nimbabona urukumbuze bashaka ko tuganira ijambo rivuga gukura mu mwuka abo barinze kwizera kwabo nabakuze mu mwuka amen nigeze kubivuga hano buringa gira musimenya agaciro gira mu Rwanda ntiyarara mu birunga nibishoboka ugira ngo yarara muri nyongwe konfi ingagi yara musimenya agaciro gira mu Rwanda ntabwo yarara mu birunga ariko kubera kwidayishurirwa kubera kwitaza ikiricyo ntigira igitanda ntigira matera ntigira kiringiti ntibajya yitekera ibiryo iba mu ishamba iza yororosa amashami y'ibiti ikarya yandi ariko kubera kwidayishuri ariko iramutse imenya agaciro gira mu Rwanda yarara muri Marriott cyangwa muri convention kandi ibyo byose bikora ibyo byose iba muri ubwo buzima yinjiza amadevize turamutse tumenya agaciro ko kumenya Imana neza ntabwo ari uku twakagombye kuba tumeze ntabwo ariko bimeze umusambi uba mu idarapo ry'Ubugande uzubona umusambi sinzi uko bawita ni girafe hajya girango musinzi uko bawita mu kinyaro nuko ni umusambi uba mu idarapo ry'Ubugande ariko ntibazawushuhiriza amazi yo koga ntuzunywa amazi atetse uzunywa ibiziba ukarya n'imiserebanya kubera iki ntuzi icyo ari cyo kandi mu gihugu cy'Ubugande ufite agaciro kubera ko bawushize mu idarapo ry'igihugu ariko kubera ko utazi icyo ari cyo nyine ubayeho gutyo igihe cyose tutazamenya agaciro ko kumenya Imana nta n'icyo bizatumarira amen. Gukura mu mwuka niki? Ese kuki umuntu wese waremwe n'Imana icyo Imana imutegerejeho ari ugukura mu mwuka? Ese gukura mu mwuka ni ukumara igihe kinini mu rusengero, ni ukuba ufite inshingano mu rusengero, ni ukuba uri umuririmbyi, uri umucuranzi, uri pasiteri, uri kinamama, uri iki? Gukura mu mwuka niki? Hari amagambo abiri nshaka kwifashisha mu cyongereza ariko ndayasobanura. Hari icyo bita substitute good, abantu bize economy barayizi barakizi. Substitute good iravuga ngo konfi ngiye kugura ibishimbo ngasanga birahenze nakwigurira amashaza zose nico kimwe bihaza kimupfa kubo yaryo ntiwumva ko kimwe iyo kibuze ushobora gufata ikindi. Hakaba nono icyo bita complementarity good, yoyo nono iravuga ngo kimwe iyo kibuze n'ikindi ntacu caba kimaze. Ndaba urugero, uramutse uguze isuka ntugura umwini w'isuka ntacu yakumarira. Biravuga ngo niba uguze isuka gura n'umuhini, bivuze ngo uko umuntu akura mu myaka yakagombye kuba bijana neza n'uko umuntu akura mu mwuka. Iyo ukuze mu mwuka ntukure, iyo ukuze mu myaka ntukure mu mwuka, kimwe kibangamira ikindi. Hari ikintu mwumvise ra? Hari ikintu mwumvise? Bibiliya izivuga mu gitabo cya Rusi, Bibiliya izivuga umugabo witwa Elimeleki n'umugore witwa Naomi ngo basukiye mu gihugu cy'i Mowabu ngo kubera ko inzara yari yarateye muri icyo gihugu ngo bagezeyo nyuma y'imyaka icumi Elimeleki arapfa. Ngo yagiraga abahungu babiri witwa Mahoroni n'uwitwaga Kirohoni ngo asibe kabiri kangahe na Mahoroni arapfa, ngo asibe kabiri kangahe na Kirohoni arapfa. Naomi asigara adafite umugabo adafite n'abana asigarana n'abakazana. Ndashaka kubereka
icyo bita gukura mu mwuka niki. Amen. Imana icyubahiro. Haleluya. Icyo bita gukura mu mwuka niki. Amaze gupfusha abana, amaze gupfusha umugabo, yavuye ku Mana. Oya, ibibazo byiwe ntibyigeze bimukura ku Mana. Kubera koko yarazi Imana niki. Imana niki. Amen. Aravuga ya magambo ati aravuga ya maga ati aravuga ya magambo ati aravuga ya maga ati zimirimo yawe zimirimo yawe zimirimo yawe Zimirimo yawe, zimirimo yawe, zimirimo yawe. Afa ubwo buzima bwo kubura abana, bwo kubura umugabo, ntiyigeze ati Imana kubera yarazi neza Imana icyaricyo. Hanyuma twihuse. Amaze gusigarana n'abakazana biwe ngo arababwira atari ko mwakwisubirirayo. Mugabo wanje yarapfuye abagabo banyu barapfuye ntimwabyaranye mwakwisubirirayo. Hanyuma ngo bose batera hejuru baravuga ngo he baba we ngo ise twagusiga tukajaye. Mbabwira ubwenge. Icyo abantu bagukundira n'icyo barusha. Ubundi ntibagukunda bakunda icyo barusha. Twageza dukunda abana bo muri Nyaruguru tutazi kubera ko batwigisha imibare tukayumva. Ariko kuva dutandukanye nabo sindabahamagara. Ntabwo bishoboka. Bivuze ko abantu badakunda umuntu bakunda icyo barusha. Arambwira ati mwakwisubiriye mukazashaka. Baramubwira ngo ye baba we twagusiga tukazaye. Bari bazi ikintu cy'agaciro abarusha. Ngo barangije ngo batere intambwe nkazingahe ngo warupa somanyira bukwe yisubirirayo. Hanyuma Rusi amubwira amagambo agaragaza umuntu wakuze. Icyambere ngo yaramubwiye ngo ntunyingingire kugusiga. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Aramubwira ngo ntunyingingire kugusiga. Imana yawe niyo Mana yanjye. Aho uzagwa naho nanje nzagwa bahampana. Ararahira aravuga ngo nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu. Ngo Uwiteka ngo azabimpura kandi apana buke ngo bikabije. Yaraza agaciro. Yari yarakuze mu mwuka. Haleluya. Ese nibyo. Dawudi yakoze ibyaha byinshi. Bimwe mu byaha yakoze icya mbere ngo nuko yasigaye abandi bagiye ku rugamba. Icya kabiri asambana na mukawuri. Icya gatatu yicisha mukawuri. Icya kane acura mukawuri. Ariko Imana ntiyamuta kubera ko Dawudi yageraga igihe akicara akabwira Imana ngo Mana mbabarire. Dawudi amaze gukora izo byaha byose nicyo gihe ngo yagiye amaze kumva kuko Imana ibyo yakoze ari ibitangaza ngo aravuga ngo Mana we wankishije inyama y'umuntu mbabarira kandi undemere undi mutima kuko uyu mutima mfite wabaye Pilate warashaje sinowujana mu bandi undemera undi mutima mushya. Haleluya. Aja kurwana na Goliyati ngo ashike ntiyareba Goliyati uko angana yareba Goliyati bibazo yateje ubwoko bwabo ahubwo arebera mu mwuka gukura mu mwuka. Amaze guhura na Goliyati ntiyamubajije ibintu byinshi ngo yamubajije ibibazo bitanu. Icya mbere ubwo Imana yaremaga ijuru n'isi
Goriati warurihe. Kibazo cha mbere. Ubimana yakuraga Isiraheli. Mugiputa warurihe. Ntitwozamura ibiganza yemwe. Hallelujah. Ubimana yakuraga Isiraheli. Mugiputa warurihe. Mumijango chumini viri Isiraheli ubarizwa muhe. Ibyo bisobanura ngo yamabuye atanu yatoye afati ibuye rya mbere Dawudi aritera Goliyati mu ruhanga arapfa. Muzi impamvu ibuye rya mbere gishe Goliyati nuko muri bya bibazo bitanu byose ntacyo yasubije. Iyo turebera Imana mu buryo bw'umwuka, iyo twizera Imana mu buryo bw'umwuka, iyo umwuka wacu uri hejuru y'ibibazo dufite, icyo gihe nicyo gihe duhagarara mu mwanya tukamenya kurwana intambara turwana nazo. Yobu amaze guhura n'ibibazo, ngo umugore yamugiriye inama yo kuvuga ngo wese watutse iyo Mana ngo ukipfira. Kandi Yobu nawe ngo yaragerageje ngo yashatse Imana ngo arayibura magnifique, ngo arebe ibumoso ngo arayibura, ngo arebe inyuma ngo arayibura, arebe hirya arahebura, ariko umunsi yataye akanwa hasi aravuga ngo Mana ndashaka ko tuzoburana, hitiza niko imeze. Umunsi yavuze ngo Mana ariko wazaje tukaburana, ibi bibazo wanteje wazaserutse tukaburana, ihitiza. Birangije iramubaza. Umvuko Imana yabashije Yobu igihe nashingaga ifatiro z'isi wari he Yobu we, mbese wabasha gutambikisha umuseke mugiye cawo Yobu we, umwijima n'umuco bibahe bimbwire Yobu we. Yobu ati nakumvishije amatwi none ndakwibone, ingoma yawe ntisanguka, ingoma yawe ntisanguka we, ingoma yawe nukuri, ingoma yawe ntisanguka. Ibibazo dushobora kuba dufite, intambara dushobora kuba dufite, ingoma yawe ntisanguka, ingoma yawe nukuri we. Nunanigwa mu rugendo inzira imaze kuramba no mu makuba y'isi Imana isakuru hasaba amahoro menshi n'umunezero uhoraho, hasaba amahoro menshi n'umunezero. Dutere haleluya yemwe. Haleluya. Nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijoro, kandi iyo ni nkuru nziza. Yeah.
zose zatanzwe n'Imana. Ibigeragezo si bibi. Amen. Duhe Imana icyubahiro. Natinze ngiye gusoza. Bibiliya yavutse ngo mumere nk'impinja zivutse vuba. Hanyuma ngo ntimurekeraho. Muhite mwifuza amata y'umwuka adafunguye ryo jambo ry'Imana. Kugira ngo ayo mata iryo jambo ry'Imana ribakuze ribageze kugakize. Twabonye gukura icarico, twasanze uko umuntu akura mu myaka byakagombye kuba byuzuzanya neza n'uko umuntu akura mu mwuka. Kera mu minsi ya kera twakaza turi nabyiruse bazaremba indirimbo ivuga ngo mudawa ulevi umekwisha, mudawa sigara umekwisha, mudawa maneno umekwisha, mudawa sigara umekwisha. Uyu ni wakati wa kuokoka, uyu ni wakati. Timwamwumva ku gihe cyo kunywa inzoga cyashize. Igihe kimwe nigeze kuba ndi gusenga ngo ndangize umuntu araza arambwira ngo ngiye kukubwira ibintu uzogenda ubwira abantu. Ndamubwira ati ngaho umbwira. Arambwira ngo ugende ubwira abantu ngo kuki bifuza ibyaha byabaye expire, byataye garanti. Ndamubwira ati sibi. Arambwira ngo icyambere ngo ubusambanye. Ndamubwira ati abandi si yarashize abantu bose niyo bari. No, kuravuga ngo byataye garanti. Arambwira ngo usome amakuru y'i Sodoma na Gomora. Ndamubwira ati si byo byaha bakoraga. Ndamubwira ati byari birimo nabyo muzo bakora. Arambwira ngo uzogende ubwira abantu bikigiye ngo kukibaza bifuza ibyaha byo kumukinyejana cyashize. Ambwira ikindi sinkiwabwira. Nanje mwiruka inyuma ngo mubaze ibyanje narimo nsengera. Abaragiye. Gukura mu mwuka. Iyo umuntu yakuze mu mwuka azahanga amaso ye azayerekeza ku mwami, azareba Imana ntazareba ibibazo ayanyuramo. Oya, iyo umuntu yakuze mu mwuka aba mu buzima butari ubwo kurindagira. Bananduburira amaso yanje ku misozi, be gutabagwa kwanze kwavahe uwimbwire tekani wo guturuka kumana yaremye ijuru n'isi. Kuwitekani wo guturuka kumana yaremye ijuru n'isi. Tizemera kw'ibirenge byawe bitegusa ikurinda nzabwiwunikira nti sinzira izakurinda amasha n'amasa. None no mu bihe bidashira ngiye gusoza kasoreze kuri nondiri nowa yubatse inkuge imyaka 120 y'ikonfe 120 akabwira abantu muze tuje mu ijuru imvura izogwa ejo kandi izica abantu benshi. None muze mumfashe twubake ejo imvura itazobica muze. Niko kugamba mbabwira ati mukure mu mwuka tuzoje mu ijuru. Atari kono hano nta mvura titurabona umutonyi w'imvura urasaze ngo imvura uyibonye heno yareberaga mu mwuka.
kwamatangira kuririmba no wakuki wakiyonkuge urakori subupfa rwose dorutui musozi kandi ntamasabayo ibyo ukora biratuyobera no ubonye imfura heno wewe ufite ikindi kintu uzuyireberamo twe tutaza tuyireberamo ni koko bakubwira ngo konfi ibyo ubamo ni ibiki ko wavuyemo bagahita baguhimbira indirimbo kofi kuki ubakiyonkuge urakora ibyo ubupfapfa rwose dorutui musozi kandi ntamasabayo ibyo ukora biratuyobera abasubiza igitero cya kabiri Noa Uwiteka ni we wabivuze yuko abagisi banabi bose abujuji sibzahaba samagwa namasi ayo masasaba imana jewe yarabwi niko yambwiye aririmba no isi imana yamubwiye abantu baririnze atari kono ninde wakubwiye ngo ubakinguke wamubonye heno uwo tutabonye wewe wamukuye nawe arababwira ati uwiteka ni we wabivuze uwiteka ni we wabivuze yuko abagizi banabi bose abujuji sibzaha basamagwa namasi we ayo masasaba ari umusure no uwiteka ni we wakubwiye ati basubira icya gatatu nabo none bagi bagira inama yo kubazanya bati Noa yabavuga ukuri abandatayi tutiyabe na gato ntidukwiye kwemera dukomeze muri bizinesi bwana tukuzwe emeduwe imana ishubaye Haleluya! Utiko nando abantu tuzatubasanya konfi ukabaza mugezi wabo iyo. Usiko tuzopfa. Ari kusiba ibintu magnifique avuze ko ari byo. Ari kusiba ibintu. Yo nibyo ibintu avuze none nibyo no. Bagira inama yo kubazanya. Bati Noa yabavuga ukuri. Abanda tayi Tuti awe na gato nti dukwiye kwemera ibyo dukomeze mu byo kwinezeza igitero cyacu twese none natwe dufite iyo nkuge n'agakiza twahawe ni Yesu we niba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza ureke kurimbuka Nibushaka amahoro ngwino wihitiremo we agakiza ureke iyo nkuge turayifite n'agakiza Yesu yadusigiye iyo nkuge turayifite n'uyu mwuka Imana yaduhaye aho twagendaniye Yesu we tiwigese ututererana tiwigese ututererana Rerana Namenye kumubyeyi wakubyaye yagutererana kandi nishuti tizitinya kubikora ariko imana twakurikiye tizitererana bayo makubano musago tigutererana Narakuze umwuka Narakuze mwuka. Narakuze mwuka. Mureke mbabwire. Isi ntabwo ifite ikibazo cya ekonomi. Oya. Icyakora. Hari n'abantu batazi gukoresha ekonomi neza. Ndabaha urugero. Ushobora gusanga umuntu atunze telefone y'ibihumbi 500. Atagira televiziyo mu rugo. Mureke mbabwire ibanga. Iyo uguze ibitihutirwa,
ibyihutirwa bihita bigaragaza ubukene ufite. None se umushyitsi yorara mu rugo akananirwa kumenya ko nta televiziyo iri mu rugo, ntiyoreka kubimenya. Azamavuga ngo kwa runaka bafite ubukene bwa televiziyo. Kubera iki wazanye ibitihutirwa hanyuma ibyihutirwa bihita bigaragaza ko ugifite ubukene? Ubukene dufite bwa mbere ni uko tudafite Yesu mu mutima. Iyo ufite ibindi bintu byose, iyo ufite ibyo wita ko wakize, iyo ufite ibyo wita ko ari amafaranga, ari ubuzima bwiza ukuyemo Imana, icy'ingenzi iyo abantu bakwitegereje bazababona ntacu ufite. Yemwe natinze, mwahaguruke dusenge nsoze konfabwirize. None natwe tufite yo nkuge nagakiza twawe na Yesu. Niwushaka amahoro ngwino witire muwe agakizureke. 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 Ubuhamya bwawe bwejo ni ibibazo ufite uyu munsi. Ubuhamya bwawe bwejo ni ibibazo uri mu uyu munsi. Amen. Umugisha uri mu uyu munsi ushobora kuba ari ubuhamya bwejo. Intambara wawunyuramo uyu munsi bishobora kuba ari ifumbire mvaruganda cyangwa imborera y'ibintu byejo. Dusenge Imana tubwire ngo Mana uduhe gukura mu mwuka tuza turebera ibintu mu mwuka, kuko nitubyitegereresha amaso y'umubiri bizatugora, bizatubera umusozi, bizatubera intambara, bizatubera ibintu bidashoboka. Ariko niturebera mu mwuka, niturebera ibintu byose mu mwuka, ubuzima bwacu buzagenda mu buryo bwo kubaha Imana. Uhoraho Mana nyir'imbaraga, Mana ifite ubutware n'ubushobozi. Nakuliliya wewe unisikie Mesiya we kanami Mesiya we. Wakati wa usuni unisikie Mesiya we. Wakati wa shirika usiniache Mesiya we kanami Mesiya we. Wakati wa ugonjwa usiniache Mesiya we kanami Mesiya we. Mesia, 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 Mesia